ko ari bamwe mu bakeneye serivisi zitandukanye mu mujyi wa Kigali ndetse no mu nkengero z'uyu mujyi bavuga ko ireme rya serivisi bahabwa zasubiye inyuma muri iki gihe. Jean Paul Maniraho na Byron Ndayambaje baradugezaho inkuru irambuye. Igihe cyari cyose cyinjira muri hoteli wagombye kuba icyo giye gukora cyose hari umuntu ukwiye kuba kwitaho. Aba baturage bakoze imwe muri hoteli, restora n'ahandi hakirirwa abantu mu nzego zinyuranye z'abikorera hakigaragara uburangane no kutita kuba hakenera serivisi zitandukanye. Ushobora nko kujya kunywa esanse kuri pompe runaka, sitasiyo runaka, ugasanga umupompiste arakwirengagije, usanga uhamaze igihe kirekire, mbese ukabona serivisi ntabwo imeze neza. Cyangwa se nko muri restora, ukajya muri restora ukaka icyo kurya, ugasanga umuntu ntaguhaye serivisi nk'uko mbese ubyifuza. Haravuga ko bamaze kwemera iyo mikorere itari myiza bitewe n'uko badafite ukundi babigenza, ariko hari n'abandi bavuga ko batakibyihanganira mu rwego rwo gufasha abatanga serivisi zitanoze kwikosora. Kandi burya basaza cyane cyane burya turagorana. Ntitubivuga ngo tubigire uyu muntu akurangaranye ukavuka isubirira inyuma utari ko hariho n'ahandi. Ku ruhande rw'abatanga serivisi bamwe bavuga ko bagifite intege nke mu gutanga serivisi bitewe n'impamvu zitandukanye, ariko hari n'abavuga ko bamenye ibanga ryo gutanga serivisi inoze kuko ariryo shingiro ry'inyungu y'ishoramari ryabo, barabikora kandi byatumye babona inyungu yisumbuye. Natwe turizeza abatugana yuko serivisi twazivuguruye twongeramo n'abakozi nk'uko nabivuze kugira ngo turusheho kuzamura imitangire yacu ya serivisi ndetse n'abatugana babashe gusanga serivisi imeze neza. Turakomeje kuko serivisi imitangire yayo ntabwo uyu munsi uvugurura serivisi ngo uvuge ngo narekeyeho. Nkanjye kubera ko bamwe bafite nimero zanjye barampamagara bakambwira bati serivisi zanyu ni nziza, serivisi zo kwa Nyirangarama ni nziza, ahandi iyo utaye ikintu uragenda ukakibura ntaho wakibariza, ariko mwebwe iyo umuntu agitaye murakimubikira akagaruka mukakibona. Umuvugizi w'urugaga rw'abikorera mu Rwanda Ntagengerwa Theonest avuga ko iki kibazo kizaganirwaho mu nama izahuza vuba inzego z'abikorera maze gifatirwe imyanzuro iganisha ku mpinduka mu mitangire ya serivisi. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidance Rubingisa avuga ko umujyi wa Kigali wakajije ubugenzuzi ku mahoteli, restora n'ahandi hakirira abantu benshi, ngo mu minsi ya vuba abazaba bagitanga serivisi nabi bazagirwa inama, ariko aho bikabije bazajya banahanwa. Ari abashoramari ariko n'abakora muri mahoteli n'amaresitora duhuza imbaraga kugira ngo tujye gukora n'ubwo bugenzuzi, dukore ubugenzuzi bufite impinduka zikosora zinahanaho bidakozwe neza kugira ngo tuzamure igipimo kitezwe. Mu ijambo Perezida wa Repubulika Paul Kagame aherutse kugeza kubitabira inama nkuru y'umuryango FPR Inkotanyi, yongeye gusaba inzego zose zibishinzwe n'abantu ku giti cyabo kwita kuri iki kibazo cy'imitangire ya serivisi itaragera ku rwego rushimishije. Ni ikibazo ubwo ndabivuga ni ikibazo gikomeye kandi mwanze guhindura. Tubivuza nabyo imyaka myinshi. Serivisi zo mu mahoteli yanyu ni mwebwe abanyarwanda gusa n'amaresitora ni mwe gusa mushobora kubyemera mukabana nabyo bigasa nkaho nta kibazo gihari. U Rwanda rwagiye rutera imbere mu nzego zinyuranye zirimo uburezi, ubuvuzi, ubukerarugendo n'ubucuruzi, ariko ikibazo cy'imitangire ya serivisi muri izi nzego n'izindi zitandukanye zakomeje kunengwa n'abagana izi nzego, ababikurikirana hafi bagahamya ko bidindiza iterambere n'imibereho myiza y'abaturage kandi bigasubiza inyuma ubukungu bw'igihugu. Jean Paul Maniraho, i Kigali.